Hello guys, kuri iyi video yindi rero nabwo twagarutse kuri laptop. Ubu ngiye kwereka uburyo ki wakwinstalla software icheckinga cyangwa isuzuma ubuzima bwa disk, noneho ukaba wasuzuma disk niba ari nzima cyangwa se yarapfuye. Ushobora kujya kuri Chrome cyangwa ku yindi browser ukoresha, ukandikamo Hard Disk Sentinel, ubundi ukayidownloadinga. Njyewe rero yari isanzwe irimo. Ubu icyo tugiye gukora ni ukuvuga ngo tugiye kuyinstalla, ubundi nitumara kuyinstalla ducomekeho disk cyangwa se n'irimo, turahita tubona ubuzima bwayo. Aha rero mwibutsa gukora subscribe kuri iyi channel yacu ya Gutubwo, kandi ugakanda n'ukazogera kugira ngo ujye ubona n'izindi video zose tuzajya twauploadinga. Kandi nkwibutsa ko niba hari iyindi video ukeneye ko twagukora ku bijyanye na laptop, telefone, desktop n'ibindi bintu n'ibindi bikoresho bya elegitoronike byose, watwandikira tukagufasha. Aha ngaha rero urabona disk igize imashini se cyangwa iriho operating system ifite ubuzima bwa 85%. Tugiye gucomekaho indi rero disk iri ya external, noneho yo turebe ngo iraba ifite ubuzima bwa kangahe. Ni ukuvuga ngo nk'uko ubona hano ni 85%. Ahangaha urabona ko hariho utuvi, bisobanuye ko nyine ubuzima bwayo bwizewe. Noneho tugiye gucomekaho n'iyi ngiyi. Iyi ngiyi nayo urabona ko isizaho ifite ubuzima noneho ubwo 100%. Murakoze rero kubana natwe, reka tuze.